Ngwino mama ye, karame ye, karame shenge, karamire mu Rwanda rwa gihanga, iwacu mu Rwagasaba, iwabo w'inka n'abantu. Mama karame, dore ubwiza bwa bene mama na data buragushagaye, banejejwe n'umunsi nk'uyu, nyiri ibibero byiza. Mama weye, karame cyane, nyiri umusatsi w'umusare, kuberewe n'urwo Rwanda. Karame mwiza nkunda cyane, ngigira hino, mama na data baragu mwiza nkunda cyane. Karame Rubavu rusanganiye izindi, karame Rubavu rutwawe n'undi muryango, dore ugiye kwagura umuryango mwaga wakwibarutse, usanga izindi mbavu zungemo. Mama we, karame cyane shenge we, tize dore gasaza kawe kagiye kukure we, dore uragiye. Mwari mwiza, mwari nkunda, mfura mubizi, nyiri ibi biro byiza, nyiri umusatsi w'umunsi ugiye iw'abandi, nkumva ikiniga kiramfashe. Mbe mwari mwiza, ugiye he? Kuki usize mama na data? Kuki usize ndi karumuna kawe? Ninde ugushutse ngo ugende unsige koko? Dore mama ariyo mu mbere, urudodo rwamunaniye kurushira mu rushinge. Niki kiguteye agahinda, ngo kiguteye kugira ngo untere agahinda koko? Data araguhamagara ngo winikize inka zanze kwinikizwa. Ibibero byiza byakonkeje, bimwe byagukikiye bwa mbere, ukagaruka ku mbehe yawe ya mbere, ukareka kunsiga mwari. Ariko kandi nanone ugiye kwagura umuryango disi. Iyo ugiye, niba umuntu si bunyamaswa, uzankundire ube umukobwa w'ikinyabupfura, uzubahe za mpanuro mama yaguhaye, za zindi yadutozaga turi mu mbere, maze wicare utuze, ube umubyeyi ushimishije kandi ushima Imana. Ntacyo watunga udafite Imana mwari mwiza, nta n'icyo wageraho udafite Imana. Uzakomeze uyizere mu mutima wawe, kandi ntuzasebye umuryango w'iwacu ukomokamo. Babyeyi namwe inshuti z'umuryango, mu musezere bwa nyuma, dore avuye mu rungano. Nanjye mwari mutoya twakurikiranaga, ubu aransize rwose, abaye uw'abandi. Gusa nanone ndumva kubyakira byanze. Komeza wisangire izindi mbavu, maze uzisanganire neza shenge, uzubake uhirwe. Gusa uzagaruke kunsura nka karumuna kawe. Amashyi menshi cyane kuri mushiki wa humura diso, kukararize katuguhereze umwanya utwihungure pe. Mama mubyeyi wanyoheje nkabishima, mama mubyeyi wambereye urugero nkabirati irabandi, tambuka ubishimirwe. Mama we, tambuka neza ubishimirwe, wambikwe ikamba ribereye kwitwa umubyeyi wareze gitore. Nawe ngwino ubishimirwe. Turasaba mama kuri uru ruhande na mama kuri uru nguru, mama w'umuhungu na mama w'umukobwa batambuke. Tambuka gitore mubyeyi wabyaye, ntugakangwe. Tambuka gitore, mutambuke mutuje, amabere ntakikore nyabusa. Mutambuke gitore, mutambuke mwicare mugubwe neza kandi mubishimirwe. Babyeyi beza muri ngeri mu babyeyi, ba nyir'impanga z'uruhemure, abo bazira urwango, mutambuke muberwe n'inkindi, muberwe n'ibyiza kandi mutakirwe n'abanyu. Masengesho. Nawe Protais, bavandimwe mwaduhuje uyu munsi, mugiye kunkundira maze mwambike aba babyeyi amakamba, mubatamirizeho ubwiza, mubashimire rwa rukundo rwose babagaragarije, namwe muzarugaragarize imbuto zizabakomokaho. Ngengerega uyu munsi ni uwanyu, nimubishima turataha, kandi nimubishima nabwo turakomeza twinikize iwacu, tuzira kwanzura tutagize ikindi turenzaho. Mukomeze mwizihirwe. Ati: "Mama mubyeyi nkunda, mama mubyeyi mwiza, wowe wampaye imbehe yanjye bwa mbere, reka nkushimire kandi nkushimire mu ruhame. Uyu munsi uri umwamikazi, wowe na data." Ati: "Data ni umwami ukaba umwamikazi. Warakoze kumpa za mpanuro, warakoze kumpa wa mwanya wose najyaga nkutesha imirimo yawe, ukanga ibyo ngibyo ntubyiteho, ukankundira uti: 'Ngwino mwana wanjye.' Naba nagize ngo nakosheje, uti: 'Gira hino nkuhanure n'iby'abana.' Ati: 'Rega nanjye simba mbiyobewe ko udakeneye kuntera agahinda, ariko nanone kandi akabwana karanga.' Babyeyi beza kandi babyeyi dukunda, impanuro mwaduhaye twarazumvise, twanze kubakoza isoni, ni ukuri. Niyo mpamvu umunsi nk'uyu, itariki nk'iyi, muteraniye ahangaha kugira ngo tubereke ibirori." Protais ati: "Mama warampanuye ndabikunda, data yungamo ndabishima. Ubu niyo mpamvu urungano rwanjye rushagajwe no kubareba." Masengesho w'ikiniga cyose disi atariko mawe, nubwo mwambika warakoze mubyeyi, ngiye kugusiga ntabikunze, ariko kandi ntay'ubuto, kandi ngiye kwagura umuryango. Reka mbishime ngende, ngende nanjye mbone icyo wandushije, kandi nzane za mbuto nziza ukeneye nk'uko iwanyu bazigutumye." Ati: "Reka masenge mwiza, impanuro wampaye sinazibagiwe, zose ndazizirikana rwose." Protais ati: "Reka data sinzaba ikigwari, nzaba intwari nk'uko wabintoje. Nta nyamaswa izigera imukanga, iteka nzayikankamira, nzure umugara maze isubire inyuma rwose." Murakoze, muri abana beza kandi muri ababyeyi beza, namwe mwatwibarutse. Tuzakomeza iteka amashami mwashibutse akomeze ashamike ayandi, iteka umuryango w'iwacu ntuzigere izima. Murakoze, murakagira Imana kandi murakagira u Rwanda. Ndi Isimbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi, nzira gusereza abansanga n'abo nsanga. Ndi umwari w'umunyarwandakazi, wabihakana nabigusha ishyanga agahaye iby'imahanga. Ndi uw'imbabazi murerwa nagiye. Murakoze, murakagira Imana, bana data.